Mu ijoro ryo kuwa kane tariki 2 z'ukwezi kwa gatanu, ahagana mu masaa moya hashyira saa 2 z'ijoro, nibwo Odds Media TV twari tugeze ahabereye impanuka. Ni Nyamirambo, umanutse gatoya kwa Mutwe ku kiraro wegera ku muhanda umanuka Kimisagara. Tuhasanze habereye impanuka idasanzwe, aho imodoka yarenze bordure cyangwa se hamwe amazi amanukira, ikambuka ikinjira mu mazu. Twahasanze imaze gukora impanuka, ariko bamwe na bamwe bafite igihunga, bibaza se hari ababashije kurokoka cyangwa se hari aba se bashobora kuba bitabye Imana. Natwe rero twese tuhagera, urabona amafoto ndetse na videos twabanje gufata kugira ngo tugire abo tuganiza, batubwire ese impanuka bayibonye gute. Ku bari bahari nabo turaza kubaganiza. Mu by'ukuri ubona ko Imana yakinze akaboko, imodoka yari yinjiye neza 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 mu nzu, inzu zasenyutse. Ese hari abo yasanze bari bicaye hafi aho? Cyane cyane aka ni agace bakunda kuba bari guteka icyo bita sambusa cyangwa se ibiraha ndetse n'amandazi. Akenshi hano habakunze kuba hicaye abantu bari kugura ndetse n'abari kugurisha. Ese hari umuntu yaba yahitanye cyangwa se hari abantu yakomerekeje? Tugiye kuganira n'abari. Hanyuma se mu by'ukuri yagenze gute? Ni gute imodoka yabashije kuba yakwambuka ruhurura kandi iturutse muri uyu muhanda tubona uri kure cyane cyangwa se biteganye? Ni ukuvuga ngo ushobora kuba yabuze feri, kuko twe twari twicaye tuganira bisanzwe, turimo kureba ruguru y'umuhanda, igeze aho iyo modoka igeze ihita ikubita, ibura feri, iraza ihita yambukiranya hakurya. Ije yambuka nyine nta hantu ihagaze bisanzwe. Mu by'ukuri utubonye uko ruhurura yari imeze, yagombaga ahubwo kugwa mu ruhurura, muri ruhurura, aho kugira yambukiranye igwe mu mazu hakurya. Yaje nyine yambukiranya, ntabwo yigize igwa muri ruhurura. Hari abantu bashobora kuba bangiritse bikomeye, cyangwa se hari abantu ishobora kuba yakozeho mu gihe yambukaga cyangwa se yasikuraga iriya nzu? Abari bicaye hakurya ibagezeho, kuko aho imodoka ihagaze niho bari bicaye bo. Niho bari bicaye. Bigaragara ko uwo yakubise cyane nyine afite ihungabana ryinshi cyane. Ihungabana. Bangiritse bikomeye. Hari ushobora kuba hari amahirwe make yuko ashobora no kuba yakwitaba Imana, bimeze bite? Ni ugusenga Imana, kuko uwo tubona nyine ntabwo ameze neza. Abandi babiri bo bashobora kuba ari ukwangirika bisanzwe. Okay. Ndabona ari ugusenga cyane, kuko iriya mpanuka ni impanuka itari yoroshye kabisa. Imana idufashe nyine abe muzima, kuko niwe ufite ikibazo kurenza abari bari hano hafi. Okay. Sawa, murakoze mama.